to hope kwiringira cyangwa se kugirira icyizere. Hope icyizere, hope icyizere. Hopeful umuntu ufite icyizere cyangwa se umuntu wigirira icyizere. Hopeless umuntu utifitiye icyizere cyangwa se umuntu utigirira icyizere. Hopelessness ukwiheba cyangwa se ubwihebe. To believe kwizera. Belief imyemerere cyangwa se imyizerere. Believable ikintu cyizewe cyangwa se ikintu cyumvikana. Unbelievable ibintu bitumvikana cyangwa se ibintu bitangaje. Ubusobanuro bwa gatatu ni ibintu bigoye kwizera. This is unbelievable. Ibi ntibyumvikana, kuvuga ko biratangaje bigoye kubyizera. Hari ikintu rero ukabona kiratangaje cyane ku buryo kigoye nyine kucyizera. Niho mpamvu tuvuga ngo this is unbelievable. To forgive kubabarira. Forgiveness imbabazi. Forgiven umuntu wababariwe cyangwa se ikintu cyababariwe. He is forgiven yarababariwe. Unforgivable ibintu bidakwiye kubabarirwa. To forget kwibagirwa. Forgotten ikintu cyibagiranye. Forgettable byoroshye kwibagirwa. Unforgettable bitazibagirana, ibintu bitazibagirana. To remember kwibuka. To remind kwibutsa. Reminder ikintu cyibutsa. To bleed kubaka. Bleeder umwubatsi. Bleed ikintu cyubatswe. To rebuild kongera kubaka. To create guhanga cyangwa se kurema. Creator umuremyi. God is the creator. Imana niyo muremyi. Creation ibyaremwe. Creative umuntu ufite ubuhanga bwo guhanga udushya, niwe twita creative. To develop guteza imbere. Development iterambere. Developer umuntu uteza imbere. Developed umuntu wateye imbere cyangwa se ikintu cyatejwe imbere. To improve kunoza cyangwa se guteza imbere. Improvement iterambere. Improved ikintu cyanogejwe cyangwa se cyatejwe imbere. To manage gucunga neza. Manager umuyobozi cyangwa se umucungamutungo. Management imicungire. To achieve kugera ku ntego. Achievement ibyagezweho.
to decide, gufata icyemezo. Decision, icyemezo. Ntidusoma decision, dusoma decision. To choose, guhitamo. Choice, amahitamo. To succeed, gutsinda. Success, intsinzi. Successful ni umuntu wageze ku ntsinzi cyangwa se umuntu wahiriwe. To fail, gutsindwa. Failure, intsinzwi. Failed, umuntu watsinzwe. To grow, gukura. Growth, imikurire cyangwa se iterambere. To protect, kurinda. Protection, uburinzi. Protective, ikintu kirinda cyangwa se umuntu urinda. He is a protective man. Ni umugabo urinda. Ashobora kuba ari umugabo urinda umuryango we. To serve, gukorera. Servicing, serivisi. Servant, umugaragu. To teach, kwigisha. Teacher, umwarimu cyangwa se umwigisha. Teaching, inyigisho cyangwa se kwigisha. To learn, kwiga. Learner, umunyeshuri cyangwa se umuntu wiga ikintu runaka. Learning, kwiga cyangwa se inyigisho. To speak, kuvuga. Speaker, umuvugizi cyangwa se umuntu uvuga. Speech, ijambo ribwirwa abantu, ntabwo ari ijambo a word, no, si kimwe. Ni speech, ni ijambo ribwirwa abantu. To play, gusenga. Prayer, isengesho. Playful, umuntu ukunda gusenga cyane. To obey, kumvira. Obedience, ikinyabupfura cyangwa se kumvira. Obedient, umuntu wumvira. To lead, kuyobora. Leader, umuyobozi. Leadership, ubuyobozi. To invite, gutumira. Invitation, ubutumire. To employ, guha akazi. Employ, umukozi. Employer, umukoresha. Employment, akazi. To heal, gukiza cyangwa se kuvura. Health, ubuzima. Healthy, umuntu muzima ufite ubuzima buzira umuze. Healing, gukira uburwayi cyangwa se gukiza uburwayi. Ubwo ni ukubuvura mu yandi magambo. To encourage, gutera umwete. Encouragement, ibintu bigutera umwete.
to inspire, to inspire, gushishikariza. Inspiration, inspiration ni ibintu bigushishikariza gukora ikintu runaka. Inspirational, inspirational, ibintu bitera imbaraga zo gukora ikintu runaka cyangwa se umurava. To love, to love, gukunda. Love, urukundo. Lovely, lovely, mwiza cyangwa se ushimishije. Beloved, beloved, umukundwa. Loveless, loveless, umuntu udafite urukundo cyangwa se umuntu utagira urukundo. Kind, kind, umuntu ugira neza cyangwa se umuntu ugira ubugwaneza. Kindness, kindness, ubuntu cyangwa se ubugira neza. Patient, patient, umuntu wihangana. Patience, patience, ukwihangana. Patience, ukwihangana. Thank you for watching this video. Like, subscribe, share and comment.